twiganye mu kazi sibyo it's okay kazi keza turasubira sawa sawa umunsi mwiza sawa umunsi mwiza sawa merci sose umva dufite ibitotsi neza nanjye ko byanone bisambyibagira utanya kwibagirwa kiri umwana shaka ndumva naniwe unaniwe kandi ariko kibyuka mwana umva ibitotsi mfite ntabwo biri gushira kubera simbizi ahubwo se kamera gake urankwebye shana azabikwishyura garuka ntazabikwishyura basi ndabyemera uzanyishyure kwishyurana n'icyaha garuka ngwino waramutse ma nikuke utabyuka mujye mu kazi uyu munsi ntabwo uri bujye mu kazi ariko nzajya nkubyutsa buri gihe nkwibutsa akazi njyewe mfatanije nawe kari akazi wowe ntabwo ushaka kwibwiriza ngo uvuge uti mu gitondo ufite akazi ngo ubyuke ntarinze kuza kukubyutsa ubu uruhinja rwo kubyutswa si wowe mbaza ni njyewe wakwikuyemo ubunyanda asema ubwo nkuziki kuba ndyamye n'icyaha ugakunda umurimo ugakora nyine njye nkunda akazi ariko nakwiniye yajyayo njye nagiyeyo ese ubu njye ntabwo naniwe unaniwe se wakoze iki ntacyo nakoze hari uruhinja wararanye narwo urarurwonsa nese uburyo rwakunanije ananirwa kuko yarayonsa gusa nta kindi cyamunaniza warayikora iki warayuhinga ndega mani muratekereje arananirwa ubu utekereza ibiki uri gutekereza none se umbaho natekereza koko bikunaniza ukiberwa ko ugomba kubyuka ujya mu kazi Keza nushaka gukura amaboko mu mufuko ukore Keza witoze gukora ubwira kwinage umurimo nuwa kare Keza ibi byaye byo kubyukira mu ishuka wiyoroshe ntago mbishaka mabwira kwinage nawe n'umuntu ajya yumva se uyu mukobwa ko ajya ngo yariye intumva Keza nudakora ubwawe ngo ukore umurimo witoze uziteza imbere ntacyo uzageraho ibyo byo kuryama ntacyo uzagera muri ishuka ntacyo uzakuramo ndavuga ugahindukira nta n'isoni urumva ntacyo ndi kuvuga ubusa ntacyo ndi kukubwira urumva uzigeza kuki wowe ariko ubu ariko mana yanjye koko ariko ubu nk'aka kanya uba wibagiwe niko uba wibagiwe ari amafaranga bagiye gutereka hari haruguru nayo kubyiniramo cyangwa nayo gusinzirana ese muko urabona hari ikindi wowe uzigezaho nudahaguruka ngo ukore witeze imbere nawe uzabasha kwibeshaho mu myaka iri imbere ahubwo umuntu aravuga ugasinzira ubwo urumva gusinzira ari byo biguhaye amahoro kuko uko wajya gukora amafaranga nawe nk'abandi bakobwa ntabwo ubona aho abandi bageze ahubwo umuntu aravuga ukabyimbira utwe gusa ibi byose uri kwigira umunsi nanjye ubwanjye nakure kwenda inyugu bizakugora ubu ndi kukwinginga aka kanya ariko mu minsi iri imbere ntabwo nzandi kukwinginga kandi ntugire ngo ndi kukubeshya kweri najyayo maze wowe usigara ukora iki usigara uryamye urumva aribyo bikubereye Keza nta karimo na kamwe ushoboye gukora n'ibyo waguhaye gukora birakunaniye ubwo wenda tujye uzakura muri iyo shuka ngaho nyibwira aho urufunguzo rw'inge nigireyo njye ubishoboye njye warushye nyine njye uzi icyo gukora wowe ntabyo ushoboye ntacyo uruhira ndangira aho urufunguzo ruri vuga ibyo uvuga se nyine nigendere uzira aho ngaho ku meza ngaho ryama wowe usinzire rwose maze ubundi uberwe reka njye kukuruhira njye kukuvunikira ninjye ndushye wowe wagezeyo nyine nta kibazo ufite
mama wahise nkaba ari igihe wujyayo kwiga ntabwo wabishobora ntabwo uzi biriya bicuruzwa ngo bicuruzwa ngaho keretse uyu mukobwa yemeye mukajyana basi akabikwigisha uyu se arashyiguka urabona ashyiguka nyine basi reka twijyanire unyereke uko bigurishwa hanyuma ejo ari igihe uzajyayo ntabwo bigoranye cyane byihorere uyu mukobwa naguha umwanya ukazakujyana yabikwigisha wenda mu minsi iri imbere n'uwo uzajya ujyayo iryamire reka njye nirirwe uyu munsi mawe se tukajyana oya kwina ryama nta kibazo mbese ni akahe kazi umuntu akora ataruhuka Ke urakurikirana urakurikirana narinje mu cyuma nsanga wipfukiranye narinje gukura ngo utahera umwuka uza mu cyuma cyanjye se gukora iki ubundi mu cyuma cyanjye uzakuramo iki nyine narinje gukuraho ishuka gusa kugira ngo utipfukirane nta kindi nose mama wari hehe yagiye mu kazi we na kwina Keza naho ugezeho kunsanga mu cyumba ryamye ke warasaze soka gira vuba ke nta soni ibi urabitinyuka ukaza mu cyumba cyanjye na mama wawe ukaza ukajya mu mashuko karyama ke ubona soni ufite urumva uri muzima soka se gira vuba nsukira mu cyumba n'ikindi gihe urumva ke n'ikindi gihe iri kosa ntirizongera kukubaho mbega umwana arashaka iki uyu mwana ni muzima umwana ntayo ufite ikibazo cy'uburwayi tukaba turangara tutazi ibyo ari byo oya ibi birakabije noneho mwana yanjye ibi ni igikoko uyu mwana ararembye akwiriye kuvuzwa pe ndabizi ko nta kindi nakora ariko umutima wanjye uranshuka wowe kuri gusinzira bitotse ese sho umva ngiye kubwira ikintu ariko nizere ko utajya uganira cyane kubizi njyewe nganira nande nyine tu ibintu biri aho ikibazo ko dufite n'ibanga menshi hari umuntu wari bwayumva neza oya nawe ariko ibi byo bindi byo ngiye kukubwira byo ubwo uzi ikintu cyangwa wabivuze mama yanyica yanyirukana yansiba mu bana yigeze n'umwana yigeze n'uwatarigera n'uwateganya kuzagira
turumva ikintu waba nkora ukuntu cyaba kimeze kandi umuntu yatandukanye n'umubyeyi we gusa wasigaranye ndabona nyine biragoye asigaye ni igiki turimo kunyicisha amatsiko iki kintu gishobora kugutandukanya na mama ubwo ni ikintu bwoko ki waba wakoze hari amakosa wakoze nasi nahita amakosa we ntabwo ari amakosa nyine kwa kundi ushiduka amarangamutima yanze buriya mfite nyine umuntu nkunda ariko nyine nkunda Karemera. what the fuck Karemera uyu nguyu uzi tubana hano kandi tujyana n'ubundi umugabo wawe niwe ukunda wenda ukuntu kuvuga urumva kuvuga nk'ibintu byoroheje hahandi nyine uba wabuze n'uko wabitwara ukunda umugabo mama wawe hahandi numva buri kimwe cyose nakora ari we nawe ndi kumwe nawe hahandi bigeze ku rwego noneho mbona ari kumwe na mama nkamugirira ishyari mbana ndanje ntabwo nzi nyine uko byaje ta nifudutse pon byambayeho si ibintu nawe kujyamo inama gusa nyine bato ntabwo nakubureminga nzabivuga aho dore kamwereke ifoto nafashe uri mu gituza cye gutya nase yabikwemereye kuyifata ko mbona asinziriye neza ukumva yabaye imyemerere nyine asinziriye none se ubwo ngubwo wamufashe akoze gutyo gusetsa bambwira amufashe gutya se atari kukumva nacunze asinziriye ndayifata nawe banza atamenye yuko byabayeho ariko mba nkubwiza ukuri kwe mbikubwiye ko nkwizeye trust me ibintu byanjye na Karemera umuntu wari ubizi ni umwe gusa mbikubwiye kuko nkwizeye please trust me nzabibwira mve ko nta wundi mugabo nshaka kubona imbere mva nta wundi mugabo ushaka nawe nase ubwira no muzabana mbabarira sha nyine imiteto yawe kanyagufasha nako ndyame mureba nurambirwa usinzire njyewe nsigaye mfumbatwa n'aka gafoto kandi sinzire wumva kwiga utaryama kenda aryamye mbese ushobora wancumikiye nshagengere merci chérie ndebe Keza we ubu noneho ndagufite nzereka mama wawe iyi foto mubwire yuko usigaye wifotozanya n'umugabo we asinziriye
maze nzarebe ko uzakiranuka. ndabizi ko nta kindi nakora ariko umutima wanjye uranshuka ndabizi kuri papa urukundo runyuzuye umutima kandi ni wowe ndufitiye ubwo mbizi kuri papa babarira unyumve nanjye sinjye ese nkora iki ese nkora iki Keza! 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 Ngwino hano, ngwino hano, ngwino, tebuka! Ni hari ugeze? Ke, nta soni! Ke, ngwino hano, nyegera hano, tebuka! Keza! Ni hari ugeze? Ni hari ugeze? Nta soni! Kajinga we! Ni hari ugeze? Keza! Keza! Iyi mico yawe! Iyi mico yawe! Iyi mico yawe! Nta soni! sheri ni ibiki Uretse. Nta soni! yakoze iki Nta soni! nicyo kibaye Ndumiwe! Ntabwo urinzi ko ageze kuri uru rwego! Musi yakoze iki? Keza asanze ndimo kwambara mu cyumba ku idirishya. Arimo arandunguruka. Uru rwego nibwo agezeho. Aka kajinga! Uretse. Mama mubabarire. mukoze ibiki ke Mukoze ibiki? reba hasi nashakaga nari ndimo ndatambuka gusa wiki unabishakaga natambuka Kendumiwe. Niba umwana niba ariho ageze. Ibi bintu ntabwo ndumva ndumva. kwawe ke ntabwo nabishakaga nari nshoboye kudirisha ndamubona nawe ahita akubona muhuza amaso Mbabarira. muhuza amaso ke muhuza amaso iki urwaye ibiki ke ndashaka kubaza urwaye ibiki abantu bazakubuza Mama mubabarire ariko mubabarire. ibi ntabwo bibaho nta nubwo bisanzwe Mama, ntabwo ke. byumvikana Ndatunguwe. Ke. Papa ke. reka mukubite Shakira inkoni. utazirya ntuzongere Mubabarire. ntasoni Si mwamubabarire. bamubare kugira ute Make wamubare basi ugafata umwanya ukamuganiriza. muganiriza icyo arwaye abaye bazimu n'abaye bazimu bamuteye Mama ke wamubabarire. Mama ke mubabarire. ke ndashaka kumbwira ikibazo ufite mu mutwe wawe nashakaga gusa ndashaka ikibazo ufite mu mutwe wawe kandi ke ibintu bijyana n'ubwo twarwaye Basi wumvishe ko ibyo avuga basi ari byo. Uretse. Mujinga. Oya papa ke mubabarire papa ke Uretse. mubabarire papa ke Ndagukubita nawe. Ndagukubita nawe. Uretse agahani. Ibi bintu tuzangana kugeza ryari? Basi ndamuganiriza reka nganire nawe sibyo? Nose ibi bintu tuzabituma kugeza ryari? Reka nganire nawe. uyu muraganira Reka nganire nawe sibyo? Basi muduhe time munganire nawe. ntabwo Sibyo? Mama, iri ni ishyano riguye muri ubu mama umpe time munganire nawe sibyo? niko ke Mama, mbabara basi reka nganire nawe ndaguha. Ibyo uri kubyumva. Sibyo? Manda byumva ariko uri mbabarira. kubishyira mu mutwe wawe Mama, kubitekereza ndi kubyumva. keza yeza hari umwuka bari kwamba Mama, niko basi. washyano by'umukobwa Mama, babaye bazimu wa shano mu mwanya nganire nawe mama sibyo? Mama, mu kenge mwanya nakwiyicira nkaguta mu mwobo nkaguta muri wese nkakwicira akaguhamba wa shano mama mu mwanya nganire aho naho hari nawe abazimu sibyo? baguta batagiye iwanyu bakagutekera wambwa akazi Mama, uya ihangane. Ke. Mama, ke ngwino tugende mu cyumba. Ngwino tugende Keza. Asiki n'ibiki wundi wowe. Ngwino tugende mu cyumba. Ngwino vanga. niko ke wahashano Ma,
gahunda ufite niyo